Ndabasuje mwese abakomeje kudutega amatwi bahaye ikaze mu kiganiro cyacu, bifuriza gukomeza kugira ibihe byiza. Mu karere ka Rubavu ni mu ntara y'Iburengerazuba, umwana yagiye kwiga ahetse murumuna we kugira ngo adasiba ishuri. Ubundi hari inkuru wumva ukumva igukoze ku mutima. Iyi nkuru nayo ngewe nkimara kuyumva yankoze ku mutima cyane, kumva ko umwana yahetse murumuna we kugira ngo abashe kujya ku ishuri. Ni ibintu wumva ukumva harimo urukundo, mbere na mbere urukundo rwo kujya kwiga, urukundo rw'ishuri, ndetse n'urukundo rwo gukunda umuvandimwe wawe. Ngo bimeze gute? Umwana wiga mu mwaka wa kabiri mu mashuri abanza yanze gusiba ishuri, ahitamo guheka murumuna we ajya kwiga. Uwo mwana wiga mu mwaka wa kabiri mu mashuri abanza ku rwunge rw'amashuri rwa Rambo, ahangaha ni mu murenge wa Nyamyumba, benshi bakomeje kumushimira gukunda ishuri. Ni nyuma yo kujya kwiga ahetse umuvandimwe we. Uyu muvandimwe akaba yari yamusigiwe n'umubyeyi we. Ahangaha umubyeyi we akaba yari yafashe umwanzuro wo kumusibya kujya kwiga, akamusigira umwana we. Uyu munyeshuri yatunguye abantu benshi cyane. Umubyeyi we akimara kumusigira umwana, yahise abireba aravuga ati sinasiba ishuri, afata umwana aramujyana, bose bajyana ku ishuri agenda muhetse. Ageze ku ishuri atungura abantu benshi cyane. Uwo mwana yatunguye benshi ubwo yageraga ku ishuri ahetse murumuna we yasigiwe n'ababyeyi banga ko ajya ku ishuri. Nubwo umubyeyi we yari yashatse ko atajya ku ishuri, uyu mwana we yigiriye inama yo kujya kwiga ahetse murumuna we kugira ngo adasiba amasomo y'uwo munsi. Amakuru akaba avuga ko uwo mwana amasaha yo kwiga yabonye yegereje, yuhagira umwana amutegurira igikoma aramuheka, aharanira kujya kwiga amuhetse aho kugira ngo asibe ishuri. Umwana akigera ku ishuri, ubuyobozi bw'ishuri bwasabye umukozi ushinzwe isuku kwita ku mwana muto, umunyeshuri ajya mu ishuri akurikira amasomo. Ibi ngibi byatumye ubuyobozi bw'ishuri buha igihembo uyu mwana nk'umunyeshuri w'ukwezi wanze gusiba agahitamo kwiga ajyanye na murumuna we. Ubuyobozi bwagize buti ishyaka, ubutwari birashoboka mu byiciro byose. Uyu mwana yagiye kwiga ahetse murumuna we mu gihe hari abana bava mu ishuri, kubera ababyeyi batuma hari abana batajya kwiga bagasibya abana ishuri, ku buryo hari abarivamo bakajya mu buzererezi.